Bazirutse bagiye ku ishuri. Cyangwa simba nuse cyangwa iyo twicirira hirya ku ikaragiro. Ku ikaragiro se wajya guta? Nese uriya mugore tubwe ngo atuye he? Ese ntabwo ubizi ko atuye hariya munsi yo kuri ryacu ese? Hariya barahimutse, ntabwo ariho bagituye. Cyangwa izina ry'Imana. No, barahimutse, ntabwo ariho bagituye, kuko ndi kwibuka ko uwo mubyeyi nyina sebukwe kwa nyina mushiki wa nyina muramukazi wa muke we kwa nyina wa mubyara we kwa nyina nyirasenge wa nyina mubyara wa nyakwigendera hatari mukeba wose wabo. N'uwo wari utuye hariya natwe arahura arambwira ngo imiryango zacu zose zarimutse, zaragiye. Ko twaba duhombye se kandi? Wasanga narenze ariya, wasanga ari menshi. Kankwereke, ngwino hano. Ahubwo mba nkubwire. Ngwino dusubire inaha, tumanukira hariya mu mukoki, turazamukira kuri ndabanyura, nitugera kuri banyisuka turaba tujya kwajya wagicu. Urahazi neza? Mbese iyi nzira wahura yize? Inzira twari kuzamuka, urumva, tugaca hariya kunuza munsi yo ku munara. Urebe Tugaca ibisaza dukomeza. ibintu bikeye. Dusanze ahubwo andi maze. Gukoresha abantu ntabishure. Sha nuko nyine, amakuru y'iminsi se? Cyane meza, ahubwo ndakubonye ndatunguwe wambaye Umva, gutyo. ewe, Mana kama- yanjye, uvuye Mvuye he? hano hepfo mu murima, ewe, mfite abagore bampingiye hariya hepfo, baragiye barahasibasiba, uzi uburyo bangiriye umurima. Noneho uvuye kwihingira? Umva, ntubona ukuntu nambaye se? Ntabwo mvuye guhinga, mvuye nawe mvuye kwereka undi muntu uhahinga, uzi Ni ubwa uburyo mbere nkubonye bahageze. wambaye gutyo. Ewe komana, se najya mu murima nambaye iriya myenda? Ariko nibyo, andi makuru se? Sha, ni Warabuze, meza. sinkikubona. Ewe. Umva, maze n'iminsi ngushaka Se rwose. nibereye umushoramari, ubundi nihorera nagiye. Nk'ubu maze iminsi mvuye i Bugande, ni uko nyine ntari kubona undi muntu ntuma hariya hepfo. Ariko ubu mfite gahunda yo guhita njya muri Kenya kurangura. Ese we, izo mari zose mupfumu baba baraguye Ego. ninde koko ngo nanjye Noneho mu njye ikibazo cyanjye buriya nta hantu ntashora. Ubu mvuye mu murima ngiye mu myenda, mfite Imana, mfite ibintu byinshi. Buriya njye reka nkubwire, niba ari ikintu cya mbere mpa agaciro ni ifaranga ryanjye, ko mba narikoreye, ndakora, ndagenda. Imana yakugiriye neza. Kandi ese we? Ubu ninde ka ewe karame chérie. Ubu se we, hoya waretse se tukabanza Dar es Salaam? Oya, urabizi ko ejo nabwo nzajya muri Qatar. Ubu se urumva ibyo bintu byakunda? Oya, njyewe urabizi ko ibintu byanjye ngiye nkunda kubyirukankiramo. Okay, nta kibazo, reka tubanze Dubai. It's okay, sawa, nta kibazo, itegure nanjye mvuye hamwe nari nakubwiye ndaje, ariko njye nasize mpakinze. Sawa. Umva se. Bite byawe, Mana, madamu? dusenga tutabona. Bite byawe? Ariko reka mbabaze, ko muzahora muri kwirukansa umuntu kubera iki? Ya umuntu nimbaje akaba akaguha imbaraga ze, akaguha nawe uko ashoboye, ibyo nawe ashoboye. Kuki muzaga muri gutesha umuntu umutwe? Ni gute umuntu aje kwirukanka yabatakajeho nawe ibye? Mwebwe uko mwaje murahigurana amasezerano nk'uko mwaga mwaragasinyanye gagwa ki? Uzi ko umwuka Ndebera ku izina ry'Imana, ndebera mwe, reba n'ahantu hose twagiye gushakashakira hose. Reba, kandi rero nabikubwiye ngo Wa mubyeyi we. Ntabwo Undebere. Genda se. Tugeze ku ikaragiro bati ntawe da, tugeze mu mpinga ngari bati reka data, tugeze he? Biretse, biretse, biretse. Ni hehe utuye? Unshakira iki? Eh? Sinkuzi. Twishure. None se? Ntabwo si twagukoreye? Wamureka. Abantu barakoze, batanga imbaraga zabo, turavunika, none umuntu ajya ari kwiruka inyuma. Ikibazo. Nta nubwo wasijya n'amafaranga umukozi wawe wo mu rugo. Vugira hasi muzehe. Twishure rero. Ese avugire hasi? Habaye iki? Mwankoreye iki? Ushaka no kujya ku ishuri tukagenda Umuntu tukagenda. w'umukire Eh? uri gute murimo muza mumwishyuza gutyo, nta n'isoni mufite? Ibiki? Habaye iki? Ibyo ntibikureba. Twishyure amafaranga twaragukoreye. Nta bindeba. Duhe amafaranga yacu. Amafaranga y'iki? Eh? Arayahakanye se? Amafaranga y'iki? Urayahakanye ko? Ntabwo se twagukoreye? Ntabwo mbazi. Mwakoze iki? Si yaba atari we, n'uyu. Niwe, niwe, niwe. None se Uri umuntu wo kurya ideni n'abandi? Wajya twaramukoreye, ntabwo twamuguriye. Twaragukoreye. Duhe amafaranga yacu. Nyirankotsa wa wundi wa Aduhe amafaranga yacu, wa mubyeyi, duheze amafaranga yacu. Erega muzajye mumenya yuko ari Atanze imiti. iki? Ni amaraso yacu tuba twatanze. Twatanze amafaranga. Uranzi? Wowe iki? Uranzi? Ngaho ku izina ry'Imana. Eh? Uranzi njyewe? Eh, Uranzi? si uri mabuja? Si twagukoreye? Wande? Wankoreye hehe? Wakoze iki? Abagore bacu. Ushaka gufashwa? Kuko kwishyuza Nyirabutara ntabwo yaje kugukorera. Nyirankotsa ntabwo yaje iwawe. Ntabwo bagukoreye. Ntabwo bagukoreye. Si bakubakiye inzu ikuzura. Ntizaho gato. Wantije gato. Nyine abagore bacu si bakubakiye inzu ikuzura. Ntiza nkwereke icyo bakoze. Iyi ngiyi ni 5. Ntiza nkwereke icyo bakoze. Amafaranga sinayabahaye mwanjije imwe. Unguki? Narabahaye amafaranga bari abagore banyu nta nubwo bantampingiye n'umurimo wanyu ngo bawugere ahubwo mugende munyereke aho mutuye. Mwanjije. Waragabahaye koko. Narabahaye naranabonye. Rahira mvugisha ukuri. Narabageje ubuvuye mu murimo wanyu tanze ukuntu. Waragabahaye amafaranga. Biriya bigore utwo namwe mumeze nk'abagore banyu. Warayabahaye. Mwese ni cya kimwe nta bwenge. Warayabahaye. Wowe uraza kunyishyuza wankoreye. Wankoreye. Fata ntabwo ari byo bikoni byawe. Mugende mubwire abari abagore banyu ko umurimo wanjye bawuhinze nabi. Kandi amafaranga yanjye bazayasubiza uko nayabahaye. Ni umurimo bahinze cyangwa n'inzu bubatse. Abantu mwasaze. Ko abantu b'inaha mwasaze. Biriya bisaza urabizi. Nyine niba ari abagore bambwiye baguhingiye ni abagore ni abagabo bawe. Uzi umurimo wanjye ukuntu umeze niho mvuye. Ubonye ukuntu nari numiwe ukuntu umuntu nta na makeya rwose gusoraga abantu nta n'igikoroto cy'icumi wabasigayemo. Tuguze 1000. Uyu mugore arabeshya yaragabahaye. Ntabwo reka nkubaze. Ni gute bavuga yuko utayabahaye kandi nyegera. Nyegera. Kuko twebwe barakubwiye ngo bakaye nka data. Uzi uburyo banjye bawugize. Mujyane mubwire abagore banyu ko ngiye turi bupfa amafaranga yanjye nabahaye. Muhombe se ubundi se mwe mwishyuza nk'abandi. Mwe mwishyuriza abagore banyu murakora cyangwa mwarabafashije ni namwe mwatumye bahahinga nabi. Turahiregeho mwijuru koko Nyirankotsa we Imana yigwaga handi gataha mu rugo umuryango wacu ubwije ukuri ariko data we ariko Mana bakimara kubimbwira ubwenge buratakaye ubwenge burayoba mbura icyerekezo mbura icyo mvuga ndavuga nti Mana nkuramburiye amaboko Nyirankotsa we ndagushajije umva ndakubwira ngo shushe nahiye mushotori nta muntu nshajije ahubwo ndabonekewe kandi namwe kubonekerwa kwanje nawe ufiteho umusatsi ariko Mana cyangwa uzagahinda narababari none Imana ikinguye amarembo ariko Mana uratangaga we ndakugiti ndatomboye nkubitanye n'umunyana tubonye akazi tukwese agacibwa ibere wowe nande njyewe nawe sha ariko Mana we ndavuze ntari koko ni gute Imana yicaraga igatekereza ku bantu bababaye bajegeye bahwereye bagwengeye ikadusubiza bene aka kageni. Tubonye akazi ka originali turakora igihe kirekire turaje turakora ahubwo ni ahubwo natekereje n'isi none turaje turakora amanywa gusa cyangwa twongezeho nijoro. Atekata ati mwebwe akazi ni akanyu bwite ni mwebwe muri managing Nyirabutarure na Nyirankotsa nje nawe sha abavandimwe babiri ingwa sha turatabara Mana we Mana wa muvuna muheto mwarabarangizwa n'iki noneho sasa kubera iki ko ngiye gucira igiti faranga arangizwa n'iki umva ndakubwiye ngo aho twababariye niho tugiye gusekera ubwo umusozi gwase gubibone ngo nunabaro ntabaye uzansubize mu mibabaro zawe. Nkotsa we twavutse ku nziza tutatiza ako kazi turagakora. Bakanyemereye nje banzi ibigwi byanje byose nabasobanuriye. Cyangwa ntabwo gasaba amashuri. Oye nyine weho. Ibyo amashuri nabyibutse. Ako kazi nyirabutaro ntabwo gasaba amashuri. Njyewe rero umuntu ampaye akazi tutitaye ku ibyo ngibyo ndamusobanurira nti si uranzi ati ndakuzura imwene rwenderi ise ukavuga data mwizina wakigorye. Impamvu Igicucu bajya umutsima. Ngo nase ngo bari baraciye kunda. Ubwo rero nico ngicyo ngo ari gushaka kubagarira ati ngirire neza abana be basigaye nuko kuko kazi tukabonye. Okay. Nyirabutaro birapfuye. Kubera iki? Uciwe n'iki se kandi ntigiweho ko nawe usinze uko Ako kazi tuzajya tugatangira sanga mu gitondo kare kare saa 12. Igicucu. Hanyuma se abagabo bagategurwa nande bagiye ku ishuri? Baziga bate tudahari? Bazajya bategurwa nabande? Kirabyina ngo akazi. Hanyuma se abagabo bakajya ku ishuri bate? Wajya kwemera akazi ko dufite imizigo muri iyi nzu. Ariko uzi ko ntigeze mbitekerezaho. Noneho reba nyamukambwe utazi no kwiyambika ishati, utazi no kwiyambika ipantaro. Naho mwarabo ni kariso, ni mwarabo ntahari yakoga. Yajya koga. Binsaba ngo mwoze, none iyo ntahari ngo mufungire ishati. Ikidagenda yagitomboye ku musozi. Ariko n'uwawe ntajya yoga. Njya numva mu Rwanda ngo ninje umwozaga. Nase ubu nyirankotsi. Aka kazi tugahonde koko ku izina ry'Imana hejuru y'aba bagabo koko. Vugisha ukuri. Natwe dutura n'ubwenge twideranje dutekereze kabiri. None se uwajaje arara bambitse akaziraramo. Mana we, noneho mwarabaragona ku buryo inkunda zagenda zigahita zitosa ya shati. Murana guhisha ibanga. Nyamukambwe ngo niba ari ukurota anyaraga mu buriri. Kibagiwe niyo mpamvu inzu yanjye nsigaye numva harimo umwuka mubi. Iryo banga mwana wa mama murambabariye ntuzabimubwire iryo banga nararibitse. Yego aranyara ku buriri cyangwa ni wowe unyara? Ese ugira ngo hari icyo ntazi, hari icyo numva? Ahubwo uvuga ngo ugira umwanda ntuzi gukora amasuku. Yego aranyara ku buriri cyangwa ubunyaramo? Icyo kintu kijanye n'akazi. Dore bimwaro. Hari muzima wa kintu ariko nyine wigira isoni. Ariko kiriya cyumba cyanyu umunsi naje kubakontorora nkasanga harimo umwanda muzasohokana. Ha! Uzi igitekerezo? Kwa Godereva. Nzajya kumureba. Nuko hanyuma isimbuza. Ariko ninjye nawe twagapanze ninjye nawe bakemereye nawe sinzi ibyo urukankamo. Kumbi ndabyina ntazi n'uwacuranze. Nese Goderiva ugiye kukamuhera iki? Ntawe ngaha. Ngiye kumubaza aho akura abakozi. Natwe dushaka abakozi. Abakozi? Natwe dushaka umukozi uzajya ututegurira abagabo abaherekeza no ku ishuri. Nyirankonko. Enda. Nukuri kwimana nukuruza ubwenge pe. Arega buriya reka nze nkubwire ngiye kubera ko ndi imfura yo mu rugo ari nje wagenda baheka ubwenge bumwe bwagiye bugashira mu guheka bugashira mu mirimo zo mu rugo. Nibyo. Tugiye kubona amafaranga. Yego. Tukumuhemba. Tugomba gushaka umukozi akaza akabanza agakarabya geregwari agakurikizaho mwarabu akanaba ikindi kintu agomba kujaja arakora ni ukubaherekeza akabageza ku ishuri. Tukamenya ko bagezeyo. Tukamenya ngo bagezeyo akaja no kubacura. Bitemwa. Ese mwe mwatashye ryari? Kuki? Mwatashye ryari? Ahubwo wowe. Nta kibazo mfite. Rutikuzi Jaregwari. Tikuzi iki? Mahata. Amakuru mwagasko ntuza karavera. Ahubwo ujya wibuka ko ufite umwana hanze. Umwana hanze. Reka. Amakuru mashya. Yes. Dore iki rero, dore uyu uzacunga umuryango kwa Karavera gose gwarasaze nabyo hanze wagicucu imyaka maranye na Gerwari nabatabizi nahenda urahakana Nyiratsibura ntago muzi. Nyiratsibura uramuzi? Ngaho komeza uhakane. Umugore wamukuye he? Nyiratsibura muri Zayire. Umwana mufitanye ushaka kumwihakana se? Ibyo bintu wabimenye ute? Terwa waba Yarabyaye se? Waba ubika amabanga. Nese watikura gutikura wari uzi ko aho Nicyo cyo rata. Ni umugore wumve cyagenye turi guhunga urufaya rw'amasasu twihishanye hehe mu gitsitsi. Mu gitsitsi kuba yarafite ubwo yanyikubangagaho turi kwihishanya mu gitsitsi aho hatutse gerenade, hari umusirikare wari ufite gerenade hejuru ari kuyishigisha, ariko amasasu ari kwiconcomora. Umugore ati rero aha hantu turi baratwica, ati arambwira ngo twimukire mu migwegwe munsi yaho tubundanye mu mugwegwe. Sinzi ukuntu hahise haturika, niba ari cya gisasu nimba ari mini guturika banyihishamo masasu gabura urufaya abarankogose. Turihishanya ubwo tuba twicomekanyemo ibitsina birahura kubera yari afite ubwoba bwinshi. Ariko ndikwibuka ko nyiriyo yigeze kumbwa ngo yabuze iki imihango. Ariko noneho uzi ko intambara yakomeje, amakuru ndayakoze ko intambara yaje gukomeza. Ngo mu gukomeza kw'intambara twahise dutatana, umwe yaciye uku mbese wabikuvaniye. Reka nanjye nabyumvisha igoma kuko niho narindi numva n'uwo mugore ngo yarashatse n'uwo mwana ubu ngubu ntawamenya ahantu ari, niba yaramutaye he. Wamenya ubika ibanga. Sinone ibyo ngibyo natwe besha twigira ku ishuri mwana we. Tugiye ku ishuri ngo asubuye urayiga dufite ibizamini. Ibizamini ejo ni interrogation, kandi ntiwakora interrogation utari wafata isomo. Bisaba rero ngo interrogation uba warafashe matière. Tujye muri ruviziyo. Uzi n'ikindi gererwa ino ntuza uretse mbanze ntange nzira ino nkuru urumva umuntu ushaka bataduhaye utayirukanka hose. Gererwa koko urabizi neza yuko uriya nubwo mugendana si mugenzi wawe, kandi ubu wari umusore, ubu wasanga uri umusore, ubu wawe wasanga witwa n'umuhungu. Ibera umuhungu uri kugendana n'umusaza. Ewe nuko.